ikaze mu gikoni cya udahogora. Uyu munsi ngiye kubasangiza uko nokeje iyi fi nayokeje mfite ubwoba bwinshi cyane kubera ko nayokeje kuri ino mbabura isanzwe twese dukoresha mu rugo. Numva rero mfite ubwoba bw'ukuntu biri buze kumera, niba itari bushanguke, niba itari bushirire, ibyo bintu byose, ariko murana ko yahiye imeze neza cyane, ni nakwiryoshye kandi nta bikabyo byinshi. Gusa bisaba kwitonda, hari ibintu bimwe na bimwe ndi bugende mbasangiza ukwiye kwitondera kugira ngo ishye imeze neza. Murayibona rero ni ifi nziza nini, ipima nk'ibiro 2. Hanyuma mubonye ko ari poivro na n'igitunguru. Hanyuma iki ni igitunguru cy'umweru na concombre ndetse n'ibirayi hamwe n'ibitoki turi bwa kompanye kuri iriya fi tugiye kotsa. Ndetse turakenera n'umunyu na magi, turakenera kandi paprika na cayenne n'utundi turungo ndi bwongereho kugira ngo tubone uko tumarina iriya fi mbere yo kuyiteka. Rero urabona ko ntangiriye kugukata poivro ndetse n'ibitunguru. Ibi ngibi ntago ubikata witaye kuri esthétique cyane kubera ko turaza kubishyiramo imbere mu ifi, nibyo biri bugende biha ifi umuhumuro mwiza n'uburyohe. Hanyuma rero ugafata za magi ukazishyira mu kintu, urabona ko ni utumagi 3. Hanyuma ugashyiramo n'umunyu, urabona ko ni nk'akayiko gatoya nshyizemo k'umunyu. Ugahita ushyiramo paprika, gusa ntabwo ari itegeko, ushatse wanakoresha amagi n'umunyu gusa, ifi ntabwo igorana. Gusa ushaka nyine ko biza kuba bisa neza bifite akantu k'akabara, biba bifite n'akandi kantu k'akaryohe, ushobora gukoresha ibindi birungo bijyanye n'ifi. Hanyuma rero ushyiramo na cayenne, hanyuma ugashyiramo n'amavuta. Ibi ngibi nibyo turi bukoreshe mu kumarina iyo fi kugira ngo tubone kwishyira ku muriro. Hanyuma rero bya bindi byose tukabivanga ku buryo byivanga, mbese bigakora ikintu kimeze nk'aho ari ikirungo kimwe. Rero ikindi ukwiye kwitondera ari byo nababwiraga, bimwe mu byo kwitondera, ifi ntago wayifata ngo uhite uyisiga ibirungo igitose ikigize ute. Niba wayiguze wenda ahantu wayiguze ivuye muri frigo, ugomba kuyireka ikabanza ikadekonjera, igashyiramo ubukonje bwose. Noneho wamara no kuyoza rero kuyikuraho amagaragambya byose, ukahita uyicishaho, ukahita uyumutsa nyine kuno ndi kubikora muri essuie-vaisselle kugira ngo yumuke neza ibe imeze neza. Hanyuma rero mubona ko ndi kugenda nkata kunda hayo, niba ari kunda niba ari ku mugongo simbizi, niba ifi igira inda n'umugongo, ariko nyine ukagenda uyikata kuriya. Gusa ushobora no kutayikata, bishobora kugufasha kuba yashya neza mu kuyotsa. Nabonye uku kuntu yari ikase byanteraga ubwoba cyane, nkavuga nti iraje noneho mu kanya itangire gutama piese. Ushatse ntiwayikata, gusa kuyikata bigufasha kumenya kuyicunga, ukamenya aho igeze ishya. Hanyuma rero amara kukata ho nyine ukuriya twayikase, ugahita ushyiraho cya kirungo, ukagenda ukora ku buryo ki ugenda ukinjiza muri turiya tuntu twakase kugira ngo ize gushya igiye ifite uburyohe nyine muri hariya ahantu wagiye ukata, bituma ishya imeze neza ahantu hose. Ntugire ahantu ushona ngo wumve hameze nk'aho nta munyu urimo cyangwa se nta buryohe hafite, mbese ugerageza kuyisiga neza uko ushoboye kose. Ibyo twakoze kuri runo ruhande turangije nabyo dukora kuri uru nguru, ugenda wita nyine mu kugenda ushyiramo n'akarungo hariya hagati twakase. Ugerageza nyine gukwizamo hose, na hariya mu matwi, hari ahagana mu mutwe hose ugashyiramo. Hanyuma ifi yawe nyine ukaba ugenda uyiha uburyohe. Kandi ugerageza gukoresha amavuta ahagije. Iyo utayishyizemo amavuta ahagije, nibyo bishobora gutuma igenda ifata kuri kariya kantu nyine ko ku cyokezo, ikagenda isigaraho. Rero ugomba gukora buryo ki uba wayisizeho amavuta ahagije. Za poivro n'ibitunguru rero ndabishyira muri kano karungo gasigaye kuri iyi sahane twabivangiyemo. Hanyuma nse nk'ubisigaho nyine kuri ano ma poivro n'ibitunguru kugira ngo nyine tagira ikintu dupfusha ubusa. Hanyuma mimbere iyo ifi ari nini cyane, ari nini bihagije, bifitemo ahantu nyine ku buryo ubona ari nko mu cyumba kure, ukagenda ushyiramo ya ma poivro na bya bitunguru ubicengezamo.
ikindi cyiza cyo kuba wakotsa ifi ari nini cyane bituma niyo igihe cyo kuyirya kigeze ubona mbese yamantuza yamahwa y'ifi ubona ari kinini nyine cyabaye nk'igufa ku buryo utapfa kuvuga ngo wakamize utabizi. Biba ari byiza cyane, urayirya ukabona nta kintu wasigaje. Hanyuma rero umuriro twacanye imbabura, murabona ko nashyizeho ka kantu bakoresha ku cyokezo, ariko murabona ko munsi ni imbabura isanzwe. Kugira ngo rero nshyire hejuru umuriro utaba mwinshi cyane, nakoresheje udutebe tubiri, kamwe ni agasonga bugari, akandi ni agatebe twa dutebe bahina. Hanyuma nashyizeho mbariho ntereka kariya kantu nyine kamfasha kubyotsa. Hanyuma rero nshyiraho ifi kuriya. Rero turatunganya na bya birayi, turabanza ibirayi kubera ko ntago bihira rimwe n'ibitoki. Turabanza ibirayi hanyuma tuze gukurikizaho n'ibitoki, ukabishyira mu mavuta nyine ku rundi ruhande wiyokereje ya fi yawe. Bitwara umwanya kwitondera kotsa ifi byibura nk'isaha. Muri kubona munsi uko bimeze, bimwe nababwiraga byo kuyikata urabona ko idakasa aribwo byaba bimeze neza cyane, ariko nabwo ntacyo bitwaye, muraza kubibona uko iri bushye imeze. Rero ndagenda nkoresha ino planche isanzwe umuntu akatiraho ibintu by'imboga kugira ngo ngende mpindura impande zose, apana kuyiterura n'intoki. Ushobora kuyiterura ukabona nyine nk'agace kamwe kavuyeho karaguye. Rero ugerageza no kugenda wongeraho amavuta nyine gake gake, cyangwa se ikirungo wavanze turano turungo twasigaye nshyizeho, ukagenda ukoresha planche uhindura nyine ugenda ucunga ureba ahakeneye umuriro kurusha ahandi, kandi ukirinda kwegereza umuriro cyane. Iyo wegereje umuriro bishirira mo imbere bidahiye neza. kugira ngo muri kubibona uko iri kugenda ishya, ariko ku ruhande murabona ko hakiri habisi, ndetse na hariya hagati twagiye dukata hari ukuntu ubona hakisa nkaho harimo amazi nyine hatarumuka neza ngo ubone ko ifi yawe yahiye neza. Ubwo rero ni uku nguku ukomeza kugenda ubigenza kugeza ubwo ubonye ko yumutse yahiye imeze neza. Kugira ngo unarebe ko imbere yahiye, ushobora gufungura gutya ukareba bya birungo twashyizemo imbere. Iyo ubonye bikiri bibisi ubwo umenya ko nyine n'imbere ifi yawe hatari hashya. Na bya bindi nababwiraga by'uko hano twasatuye naho uba ubona hasa nkaho hakirimo amazi, ifi yawe itarashya neza. Rero ubwo ugomba gukomeza ukayotsa genda nyine ucunganwa n'umuriro, wirinda kuyiteka ku muriro mwinshi. Urabona ko bya birayi byamaze gushya, turashyiraho agatunguru n'umunyu bisanzwe ugasimbiza, bituma bihumura neza. Hanyuma twikomereze dushyiramo igitoki muri aya mavuta tukuyemo ibirayi. Ibi nibyo turi burishe iriya fi. Hanyuma rero turahita twisubirira kureba uko ya fi yacu imeze. Murabona yuko irimo iragenda ishya nyine, kuri irimo igenda ivamo amazi biba ari sawa, biba bikwereka yuko irimo igenda ishya. Hanyuma twafashe igitunguru cy'umweru, iyi ngiyi ni vinegere nshyizemo, hanyuma ndashyiramo na huile d'olive cyangwa se andi mavuta waba ukoresha mu gukora ibintu by'amasalade, ugashyiramo dukeya ndetse n'akunyu. Hari abantu bakunda kurya ibitunguru ari bibisi hama nyine ukabikata ugahita ushyiraho, ariko uramutse udakunda ubusharire bw'ibitunguru cyane ushobora gukoresha buno buryo, urya igitunguru wumva kikuryoheye kurushaho. Ndetse turaza gukoresha na concombre ndetse n'akadimu mu guseriva ya fi yacu. Muri kubona ko irimo iragenda ishya, igenda yumuka yumuka. Sinzi niba muri kubibona ko ku ruhande handi twaterekaga ka kantu ino fi iriho hasa nkaho hazamuye hatagifashe ku ntebe, mbese irahengamye. Turi kugira ngo na hano mu ruhande muri kubona ko harimo hagenda havamo amazi, no mu ruhande hashya. Hari ukuntu ishya munsi no hejuru, ariko ku ruhande ukabona hasa nkaho hakiri habisi. Rero ugerageza guhengeka kugeza ubonye ihiye, kugira ngo mubona ko yahiye neza, ntago yashiririye, nta bikabyo byinshi. Bisaba gusa kwitonda ukayotsa gake gakeya, hanyuma ugahita udekoraho na bya bindi byose rero wateganyije byo kuyirisha. Ushobora gutegura ibyawe bitewe n'ibyo ukunda. Ngewe murabona ko nakoresheje nyine bya birayi n'ibitoki ndetse n'udukonkombre na cya gitunguru, hanyuma ndashyiraho n'indimu. Bibe biratunganye.
ngira ngo murabona ko iyi fi rwose ahubwo muri hoteli bampa akazi kandi biroroshye cyane. kariya kantu nshyira ku muriro kugira ngo nokerezeho biroroshye kukabona. ushobora kujya ahantu aho ariho hose bacuruza ibintu by'ibyuma by'iki, bamwe bacuruza nk'inzugi, baba bakora ibintu nk'ibyo, bacura ibintu bitandukanye, ushobora kukabonayo. kariya ngewe nkoresha nakaguze 3,000 gusa, urumva ko karahendutse, kakaba kagufasha nyine kujya wiyokereza, cyangwa se waba ubishoboye ukagura n'icyokezo. ngira ngo murabona ko ifi yacu imeze neza cyane kandi iraryoshye pe, iraryoshye. twariye mbese twese twikomba iminwa, byari bimeze neza cyane kandi ngira ngo mwabibonye ko nta kindi bisaba uretse gusa kuba wagenda ukurikiza utuntu duke na duke. namo imbere ngira ngo murabibona ko bya birungo byahiye nabyo bimeze neza. gahunda ni ukurya, murabona ko tubigeze kure, nta kindi na kimwe turi busigaze. ugenda urya ku buryo uri busigaze akantu k'agasikorete k'ifi gusa. bye bye naho ubutaha. ngira ngo murabibona ko iyi fi yari imeze neza. ndabakunda.